Reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihana, twe turakomeye turashima Imana. Ndi Albert Niyonsaba, hariya ntano ni ibumoso. Ubu ni ukuvuga ngo ndi ibumoso. Uri ibumoso bwanjye. Ezekiel. Yego, Ezekiel, cyano ni Yongwe TV, Baraka TV, kiranuka ndetse na ni? Dope. Turamugore. Ngwino hano tukubone. Turi kumwe na Dope, ntabwo uri umugore se, uri umukobwa. Ngenda cyari, nkume Imana. Uri Imana. Na Dope Rwanda. Mufate, fati no soji. Ego, ufate iki? Yes, ngira ngo reka tubahe ikaze mwese mudukurikiye abari mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, reka tubahe ikaze abakurikiye ibiganiro byacu. Uno munsi rero turi kumwe na Papa Bitangaza kuri screen zacu. Ndabona Papa Bitangaza uri kundeba cyane. Derukana kera. Urakoze, maze iminsi ntaboneka kubera akazi kenshi. Mhm. Ariko ndabonetse. Mhm. Ntabwo tuzubirwa n'imibu k'abakozi b'Imana. Ntihangane. Ntago? Tuzubirwa n'imibu ubwo sibonetse umuntu yamara kumutuyoga akaza kuza kumenyera abakozi b'iki b'Imana. Cyangwa yabona agize amafaranga ntabwo zimodokari. Kwarababaye, kwakoze uyu mwimi, kwararushye. Yego. Kwarakubiswe, kwishwe amazina. Bigeze ahantu kwa gahembwe. Umupfumu wiyita umupfumu akagutuka amanywa y'iki ihango. Mu by'ukuri ibi bintu ni igisuzuguriro no gupfubya, wumvishije? Natangiye 97 mvuga muri uyu mujyi, wumva? Imodoka mfite ntabwo ari velvet, inzu mfite ntabwo ari igitangaza, sinakurikiye amafaranga. Ariko umunyamafaranga uri gusaba abantu amafaranga avuga ngo kugira ngo nkuvure ngo urampereze ayangahe. Navuye abantu mu mwuka mbavura mu mubiri, mu buryo bwo mu mubiri. Harabona gaburiye, harabona agenda barabikoze nta bwenge ukize mu kabari. Nibanza wumve nyine, mpamvu mwese impamvu mbahaye ibiganiro ni agahinda mfite. Rukumva nakabaye mpembwa icyubahiro nko mu gisirikare, nakaba ndi marishari. Rukumva umuntu akava mu rugo amaze kuma, amaze guhaga ngo shobere ngo yamusengenge ngo mugwaje ute. Eh? Ne shobere bara ikiganiro yagikoresheje. Kindi uko kimeze. Ni ukuvuga ngo wabuze na ushize kuntu hasi hose. Eh? Ngo ushize kumanura. Njewe sizazima. Sizazima kuri umupfumu. Urukundenganya. Ni ukuvuga wowe wavuze nabi umupfumu witwa Sarongo. Inde? Umuvuga nabi. Si umupfumu uri? Eh? Umuhashi. Oya ntabwo ari umuhashi. Umuhashi. Ni umuhashi. Ni umupfumu. Eh? Uza abantu bantelefona. Sarongo aranshucuye, aranshucuye, aranshucuye. Urukumva? Sarongo ntabwo mwemera. Ntabwo mwemera nk'umupfumu. Mwemera iki? Mwemera iki? Utamwemera nyine. Umuntu uhangara amavuta yanjye. Nese ahangaye amavuta yawe gusa. Ntabwo uzemera umuntu ukora akazi. Akoze akazi ke nawe urakora akazi. Oya, kujya kuba ngo yewe, ngo naramuhangaye. Ndamuhangara ni igice. Eh? Kubera urimo wambaye neza ibubu, ukaba waguze imodoka ugwa hit. Eh? Ushaka kwiyemera gusa. Urumva? Muhaye message. N'umunsi n'umwe aya mavuta ari guhangara aya ngaya yabonye umukozi w'ikintu cyamubayeho. Umukozi we yakibonye. Ni uwuhe mukozi we? Nani Claude. Yabonye ibintu byamubayeho. Ni umwamamaza. Yamwamamaza, yamuhaye n'imodoka, amuha n'ibibanza. Urikumva? Yakuzamuha n'umugore. Wabyumvise? Igisigaye ubu rero ni Sarongo ugenderewe. Kuvuga ngo oya, kuba gukoze imirimo myiza, kuba oya, ubundi imirimo y'abakozi ba Satani kuko ari umupfumu. Urumva? Ni ukwigira umwiza kugera neza ngo yankubise inkoni, ngo yavuze ngo naramuhangaye. Urugo urugo rwawe rurasenyuka. Ndamukarabye, ndamukarabye inzoga, ujya mu bagore urasamba na karahava. Ari kibazo nshaka kubaza pasiteri, kubera icyo akenshi iyo turi gukora iki mana untabare mana ubatugikora Sarongo umurimo. Ikibazo nkubajije ni uko iyo turi gukora ikiganiro uri gucunga ko Sarongo atambuka nko haruguru. Korode cyangwa niki cyangwa Sarongo amanuka yiruka bakora iki? Uretse kuvuga, uretse kugira ubundi bagufashe bakagufata mu ishingo wavamo. Bari abagabo ko bafite n'abandi bantu babakoreramo utamenya. Ishingo? Mu ishingo ndavuga hano. Hano. Hariya se? Mfite sentire ntoya nakwiyeranje. Kuko ni ibuyamba z'umurambo nafite sentire ntoya. Mbese ko ku rugo rwawe habayeho gusenyuka nyuma. Ariko mwe mujye mwumvisha ukuri. Maze iminsi nkora ibiganiro. Uyu mupfumu arashaka iki? Uramwibagiwe. Umupfumu ubeshya abantu. Uri kumva? Arashakaho iki? Naryanywe abeshya abantu. Nanjye nsengera abantu
yabeshe urukumva mubakize ibikomere mwihangane mwariwe mwihangane mbase imbanzunye bagire neza bagira amafaranga ari kuza kumbwira ngo ngiye ngo yansengye ngo ntukara n'umugore ndakunga ndazerera wari yanzerereza padeni mugira kese nimba yarangambani nakuvuga ngo namuhangaye ngo ndazerera hamwagiye mwubahara abanyarwanda urugo rwa rwasenyuka Rwanda rwawo ubusiye umuntu ugiye sibwo n'umugore wanje n'abana bakurya neza ameze ndaryoshye reba ikintu bameze kandi bavuga ko ngiye rwasenyuse mbayeho ndazerera abo ni ndarazerere ndazerere ningi ntagiye mukizwe mukavibuzwa gy'ubuntu uramuga mu mubwire ati pabitangaza yavuze ko ariho none neje ubundi kandi ararya ibyiza by'igihugu n'iby'Imana imuvuzeho naho kuza ubwira umuntu ngo ngiyewe ngo namukoreye ibi ngibi Aya mujye mwubahana abagabo barubahana ariko numba afite Vewit ufite nange imodoka ariko itari Vewit yari yose ni imodoka nzayituye mu muhanda cyangwa iguza amafaranga yanjye nimba afite umuganye afite uwundi ufite abana bato nabe kwanza nono ufite abana bakuru ntanyubahe urikumva naho kuvuga ngo narabunze ndabunga nabazabunga nahumure nyishimiye ko yataye umugore nabazamuta hari Rwanda zabona zabona nagazajya mu bagore nk'uko bajya mu wenda abagose n'abantwaye Eri abangurira. Hamwe ati gusenga Imana iko ibitangaza. Nuko kuba bari abigo bagira ba biyemera bya ko bafite ibitangaza by'amafaranga. Ibitacyambe no kubaha Imana no gukizwa no kuba hafi y'Imana. Wo ambashije ngo mfite ubwa Rwanda. Ubwa nje na kwandi kwa nuranga kuzureba ruguru n'igite. Mba ndi kubona uri kureba ruguru yivuze kuri Corode uri kureba ruguru. Uri kuri Sarongo uri kureba ruguru. Ufite ubwoba bw'aba bantu bari. Wabona ntaye no yasinzira. Urumva? Ni yasinzira. Nta n'umusinumwe inani zayegera. Hano umusinumwe izayegera. Tuba turi intare muri Kristo. Ushatse kuvuga iki so bantu? Turi intare. Muri Kristo Yesu. Turi abantu basizwe n'Imana. Niyo napfuye umunsi. Napfa ndi umukozi w'iki? W'Imana. Naho nabunga nabanga umuhanuzi. Urikumva sinabanga umuntu utavuza amagambo meza mu gihugu ahangaha. Ntabwo uzumbwira umuntu ngo ndamutinye. Ntinye Imana n'inzara. Ese Claude koko ariko iyo batinya nka kubona kuri kamera uri kurira ngo Claude yaje kugufungisha kuki utamutinye. Naramuvumaga. Wapamvu. Naramukasiraga. Ni kuri ukasira se. Imana ifite imbaraga. Hora amaso yanjye. Ushaka kubaza none ikibaza kuri. Ni gute umuntu w'Imana akasira? Inde? Bibiri avuga ngo nzahana. Imana yanahana nayo. Nose ntihana. Ndashaka kumenya ikijyanye n'imikasiro kubera yuko uravuze uti ndakasira kandi abapfumu bavuga ko birukana imikasiro hanyuma wowe ubundi ngiye yumbonye nabi uri kumva ubundi ngiye hari umugabo amenyera nka kumuhima muri za 2008 natama udon pastor wagize warangiye uri kumva noneho abikwiza abantu bose hariya bikambabaza ndabashyara ntagira uduceri ndu muntu uraho ngaho meze nk'umuntu ubunza iremba urumva none nambwira imango mana uramuntu akomeze arwaye amavuta yanjye wumvishije ndagenda ndamwiyereka mu gitondo nzindutse agifungura abandi botike yiwe yarahitingaga ndambwira ati guherisa ukumva nti ndakuruza ubonye umwaka aragenda umwana w'umuhungu yari afite mutoya abamukozi wiwe abaramusambanyije amuteye iki sida agiye kubura hehe ndashaka kumenya abantu mwiyita abantu b'Imana kandi mugira urukundo sibyo uvuga uti urukundo Imana ni urukundo Imana ikigakiza banzu nyumve Imana ni urukundo sibyo Imana ariko ni urukundo hanyuma kubera iki wumva ko ari mu mwama yoga n'ashamba na Imana ni urukundo Imana ikunda wihana ikunda abigwa bakora ibyaha Ndi kuvuga ko ari umusambanyi uri yasa. Ndi kuvuga nyine ayidefande. Narangiza. Ushobora kuba ndi no mu mwuka kareba neza. Niza kureba. Wowe turebere n'abarebe. Oya ntundebere kuko njye Imana turavugana. Ntagira inda gutuma undi muntu. Noneho reka njye nkubaze. Urambwiye uti Imana irica kandi igakiza. Yoke. Ehe. Hanyuma urambwiye uti mujye mwirirwa musambana. Cyangwa se munywa mayoga nihe ndashaka kumenya ko Imana ifata umuntu wasambanye n'uwanywa inzoga ikamwica hanyuma wowe ufite ubuhe bushobozi bwo gufata umuntu ukamukasira ukavuga uti ngiye ndikurira imbere ya kamera ndi gukasira umuntu ubushobozi nabuhawe n'Imana niyo mpamvu watometse kamera cyacometse ku musozi aya ni amavuta nayo aya ni amavuta babyita amavuta gara kwita cyometse ku musozi
Hanyuma ushobozi ufite no muhinga nawe kumva ucyo kumbaza ubwo bushobozi urabufite none ubwo bushobozi kubufite kuta noneho kubera iki wumva warira kubera umupfumu naze ndi musha kubera iki waba bara kubera umupfumu watwatangira ikigano tubwira uti ngenda babaye ariko nguraho hite oya wa musengese ubwira uti ubushobozi wabwa n'Imana musenge yabaye utangira ikigano ubwira uti ngiye wenda babaye hanyuma uwo bazuye umupfumu umupfumu ariko kuvuja amavuta kujya kwigira umuntu wa hatari jewe ni kuri bitangaza na mumenyereye cyane nabaye nabari gusuza bamenyera bose azamenyera abaye abantu z'ibinyuma ariko ngewe nangeraho danje d'amour nakoharashya ari namavuta ndajya mubwire ngo mu minsi mike aragaragaye hanyuma papa bitanga kuri ma kuvuga uti ngende umukozi w'Imana kandi ko dufita nandi makuru avuga yuko ko nawe utari umukozi w'Imana nyakuri niba ushobora kujya guhangana n'umu rindira niba uzi uwo uramusubiriza kandi mureke yisubirize impamvu musubije oya buretse ukuntu yasambanye akanywa inzoga ariko yari ihari banzone gamata sambanye nani rindira gato papa bitangaza biravugwa ko biravugwa kivuyemo banzi mfite imbaraga mvuge ko abanyamakuru bavanye bataze kungusha abana oya banzi reke nsoze nakwasambanye twarasambanye ngiye ndi kukubaza ndira gato ndo ndakubaza ni kuvuga uti ngiye w'Imana yampamagaye Imana yampaye ububasha Imana wavuga uti ngiye ndi umukozi w'Imana biyumvikana ko uri umukozi w'Imana hanyuma ngiye ndashaka kwimenyera ikibazo kimwe ko uko bivugwa ko utari umukozi w'Imana nyakuri bivugwa Yesu yaje mu isi nuko bavuga abapfumu cyangwa bakavuga baki hanyuma wowe kubera iki bivugwa Yesu yaje mu isi kubera iki bivugwa yuko nawe ushobora kuba udakorera Imana nyakuri Yesu yaje mu isi mujye muzimbura niba ushobora guhangana n'abapfumu abapfumu simpangana nabo nshaka kubarangiza none se wowe ntibyaba bishoboka ko nawe uri gushakira hiti noneho ku bapfumu reka kuko nawe uravuga uti umuntu ari kunshakiraho hiti wowe ntiwaba uri gushakira hiti noneho ku bapfumu impamvu cyavuga naramwibagiwe naramusengeye arakizwa afasha abantu ikomeye Claude na Salonga rero bagusenyera urugo pe nibyo bibazo byageze aho menya ari ibintu muri kumbaza ntibigendanye n'ibindi Claude yamaze kuva mu nzira we tayari Imana yamuvanye mu nzira Claude Imana yamuvanye mu nzira none se Claude none se hari ikiganiro nakoranye na Mutabazi arambwira ati Imana birashoboka ko ishobora kukubeshya Mutabazi n'umuntu simuzi nawuzi kuri iki Mutabazi Apotre Mutabazi ntabwo muzungu ndashaka neta noneho ngiye mvuge ku kijyanye n'icyo yavuze yaragize ati Mutabazi ntawuzi ntutamuzi ntabwo muzi cyangwa ufitanye nawe ibibazo ntabwo muzi umuntu hasi kuri umuntu ntabwo ufitanye ibibazo simuzi njye Mutabazi akora iki afasha abandi reka dukomeze gutu tamuzi kandi muri inshuti n'umuntu mwarasangiye mwarabwirije nimba umuntu ari kuvuga umukozi usatari neza ntumuze ni mu kiganiro hano hanyuma ngiye Mutabazi yarambwiye ati urumva yarambwiye ati njyewe hari igihe Imana ishobora kugushuka hari igihe Imana ishobora kugushuka yikagushuka igatuma uvuga ibintu bitagombaga kuvuga ngewe Imana nkorera ntishukana icyo ni icya mbere ni Imana ifite vision yaduhaye ibyandiko ibyandiko ujya ku kiganiro imperuka haduka abantu z'ibinyuma Mutabazi simuzi kumutindaho Mutabazi tumwihakana ariko Mutabazi urikumva ni apotre nde Mutabazi ariko impamvu atamuzi ndayibuze mvuge ko amaze iminsi ahandagarutse ubundi munyarwanda bishe muri igihugu ninde ndi umwicanyi nabishe barababareka kambwire Claude turano hepfo hano hano Claude araje wishe Mutabazi umukuyeho utamuzi nacyo ni ikibazo uzamubaze nimba none nzamuvugaho nanjye kuko igihe ntazi umuntu nta mpamvu yo kumuvugaho nava ko nzi ubwo azava ukuntu nta mpamvu yo kumuvugaho ntamuzi hariyo pasta
wigeze uvuga kuri Claude bite na bifu mwari mwagiye mugirana biza kurangira tumenye yuko wihishe kubera ko Claude ari yakujyanye mu nkiko imunsi sarongo nakujyana mu nkiko bireza kugenda gute sarongo nyara mu nkiko bite namakuru kuri ibu ya hariya yaguhamagaye hariya nibo hariya irusoro niba irusoro urimuka wa rutuye uhungaribu uhungaribu nibo ni uhunga se ndintera ndasamba nafashe bara ku ngufu nakoze iki simbizi uzabazemo ntari tabye ribu ariko hariho nakandi kantu abantu bakunze kuvuga ngo abantu abapasteri cyangwa abahanuzi cyangwa biyita abahanuzi muri social media benshi baba bazanya akantu kagatwiko atari abavuga butumwa bukuri atuma uvuga butumwa mu gukuri ntago ajya kuri social media ibyo bivuga hiki papa bitangaza amaga umwe murambaza social media yakufunguye umurongo duhure n'abantu benshi kandi tubabwiza ukuri kugira ngo umuvandimwe uvuge ko Joweli ngo yamuhungishije sinzi ibyo bisuzi ko abigenje nimba atanze amafaranka y'ubusarongo akampungisha ubwo ni muzika tabikozemo kuko nta mbaraga afite zahaguruka ibigo rwanjye ndi wanjye hose ni umuriro mu buryo bwo mu mwuka niwe warwisenye warwisenye kubera iki ngo iwawe ni umuriro mu buryo uhageze nijoro ibintu byakubaho wabyumva ni nk'inkuba ni zawukubita nijoro aho muri kaba barinza aho ngaho nese Imana ikoresha inkuba ni byose bikoresha ikoresha umuriro byose umuriro kubera iki ikora nijoro se kuki kumanywa aho tutahagiye kumanywa ntabwo wahinjira ntagupfa kuhinjira kuko Imana ihari tagari ya mana ididimanga yashingwe n'Imana izakoresha ni Imana uyu munsi Imana idakora ntinavuge ntitabare ntizabiwane ikaba ari yo mpamvu y'ingenzi uyu munsi turi kuganira utari kutubwira ko uvuye muri bibo cyangwa ufunguwe ariko ese kiri uwo muri iki ubu cyacyafuga muri iki gihugu ni iki kiretse ibyahanze byose adovuye hano hari amategeko ya social media mbazi ntavuge cyo ni kimwe ikindi mabifite ngo byari bigomba kunjyana yo impamvu mvuze kuri Saro nuko maze nk'imyaka ibiri ndavuga izina rye yongera kungaruramo nubu bimbajije kwanza ubundi kungaruramo ngo yakoze ngo nari ngo majize ngo ndiki nk'umugore mu by'ukuri Saro ngo nawe bwananiwe urumva keze ko umuntu yamufasha mu buryo kumwegereza Imana ako nari afite ikibazo kimeze giteze cyuko nimba atashaka kwa domaine yiwe ariko domaine z'abandi apose yose kubavugira ngo yafashe inkoni ngo yafashe ibibanda nimba ashaka hiti nashaka apfu bagenzi be bamuhereze hiti kwidushakiraho si kide dushakaho kidukora bimwe kitwizera bimwe muzanakora bimwe ntibiteze kugeza mfuye kuko yaniyambura ubushumba hanyuma rero umucuruzi w'akabari cyangwa wa maroge Imana izanjye cyangwa ucuruzi ndaya ariko bara Imana izanjye reka tubaze Joe atubwize ukuri we na Sarongo na Claude bapfa iki bapfa ikintu bapfa reka maze nkikubwire oya buretse gusubiza reka yisubize nakiza urasubiza nyuma reka maze tubwire natubwire uramunyomoza oya iri umukozi w'Imana ufite amavuta urabona ko bampurira hari babiri kubera imbaraga ze n'umwana wundi ni umukozi wundi rindi ukorera undi buriya nani Claude ni umukozi wa Sarongo uburyo kumupublisita kumusura mu rugo kumuha bibiliya byose noneho ngewe icyo nanga umuntu uza kuntundagira ndi umukozi w'Imana bari abagabo bambabarire nihanurire bambabare nsengera abantu bambabare nkwera Imana narabibagiye rwose nubwo bwanyu nkwise ikiganiro cyabo ndabibagiye none nubwo nkabisa nubwo njya kukweza kuri Pastor Claude na Sarongo nzajya kutabaza nzizongera nkuva mupfa ko mudakorera umwami umwe nge nuko ni profete muri bo meze nk'urimi hagati y'iki yamenye asubundi
ubundi hakabayeho connection iguhuza nabo bantu ubundi niba koko uri umukazi w'Imana ubundi kuki hari connection ibahuza kubera iki ubundi hazamo kuki bakubaza bakakubaza bavuga papa bitangazo wabo bakumva Corode kuki bumva Corode bakumva Sarongo kubera iki ubundi hariyo connection iguhuza nabo bapfumu n'abarozi n'ibiki byose n'abantu banura ibinyoma kandi uri umukozi impamvu abo bantu maze imyaka ibintu ntabavuga yutse mu rugo nje kwe n'Imana kwivugira amavuta yari kwisende Sarongo ajiruka akimbona none uvango izina gari muri Sarongo izina gari kuri Sarongo kubera ubana nkorera kuntuzwe n'ubuga ari kubana be nakoresha kubuga n'ibirayi ngenda mwibagiwe ndashaka kukubaza kandi mbaramvuze akabonda fewite nimbaramvuze afungura ububari nakomeza mvuge ese mubari bwa Sarongo umenye gute niba utajyunwa wowe yewe mbona ibinyamakuru byanyu mujyayo yigeze kwihana Imana ifite imbaraga mu izina rya Yesu uyu mwana agiye kwa Sarongo nimba hari byamusize bikurweho amagambo abaza umukozi wawe ni amagambo atari meza muha amagambo y'ubwenge kugira ngo agire icyo avugira ku mukozi yitunze nimba hari byasizwe fire ndashaka kwibariza ikibazo ndashaka kwibariza ikibazo uragize uti rwose njyewe Sarongo cyangwa iki urumva njyewe nakubajije ikintu kiguhuza n'abantu baba batavuga Imana neza babapfumu kandi uri umukozi w'Imana ubundi umukozi w'Imana nta hantu ahurira nabo ba barahura imbaraga banzu ndindire gato se kidusubize njyewe Sarongo cyambere muziranye mute nza wumve mu munyarwanda njye ntabwo ngira amacako bityo ni cyambere icya kabiri kode ni iki mu munyarwanda Sarongo njya kumumenya yarambiye ngo wansenyeye zajyajya nakubisimbuye hasi yagira ngihita ivuga ngo hari imbaraga zimanutse amwe uyu muntu unyeganyishije n'abingizanye Sarongo yari ahungabana umutima umusohokamo n'uyu munsi igikomeye akigendera ahora mvuga buri munsi n'uyu munsi aha hari ahambere aha kabiri kuri nde nyine ubwo ngeze kuri Corode komeza kuri Corode mbona umukozi wa Sarongo nyine Corode wese agiye kumenya ko umukozi wa Sarongo yabimenye ate bagiye guhuzwa bate nuko Corode yajya kujya kwa Sarongo mwese murabizi ibinyamakuru ku byo yagiye kujya amuraga ni sama amuraga ni modoka ikibazo gikomeye kurusha ibindi ndashaka kumenya ko Imana ishobora kugenda ikajya mu bwami bwa Satani ndindira gato nkomeze wowe wafashe inzira ijya mu bwami bw'abandi gute na amavuta yagiyeyo narohereje imbaraga bose barabizi n'abantu by'ahandi papa bitangaza cyabo byagiye yego ngo gikubita samwe mutu bugiye kuvamo papa bitangaza n'ibyo cyamurya twumve iri buye ari byabantu byabo ari kubishe hasi mena gurajya unkivuga isi na Sarongo ngo yaravuze ngo hari ibintu bimwatatse urikumva biramuzunguza aravuga ngo uyu muntu nuwe yifuza kumenya ko dushyiraho nimero aba arahamagaye ndi profete muraho ndavuga ati yego sayi muse turinde ni Sarongo ko wampungabanyije kumujije amahoro ye sindi gusinzira yajya yahungabanye yajya ndavuga ati ntibirarangiye ngo utegetse ko nimba ukunda Imana udapfa tangira ufashe abantu urikumva ugira umutima w'urukundo nubirengaho yajya yawe ndagaruka kandi tangira ucurange yacurangaga ntiyemeraga na Yesu tangira ucurange niyo mutegeka uyu munsi gabikura agacuranga neza none uyu munsi tena kandi gusiga cyane muri social media narabihagaritse ari guhunga batena nibwo aje kuvuga ati Joweli ngo urabona Joweli Sarongo urabizi uzimba gafite azizi Sarongo urazizi nakwibiraho ibanga urazizi Sarongo urazizi nawe arazizi niyo mpamvu papa bitangaza arazizi n'ose no hari cyose kafite imbaraga n'ibazo kamatsiko kuri ako kantu sanga ava kwagiye ngo Tanzania ucisha ajya gutanga udufaranga hariya none ngira nagiye imbere y'Imana urumva niho ucisha hanyuma umuntu wagiye imbere y'Imana hanyuma umuntu wagiye imbere y'Imana akaba avugana n'Imana tukaba tuzi ko Imana ikora y'ubwayo yikorera kandi mu mbaraga zayo ifite uburyo ikemuramo ibintu byayo kuki wowe utarwanyije Sarongo mu buryo bwo gusenga ngo ugume mu mwanya wari urimo kuki wahagurutse ukagenda noneho ukagenda ujyanye n'ibitangazamakuru uyu munsi
angufashe umubyeyi nabonye urumugore ukiri muto ushakutazi byise umvishije murebe mu ijambo ry'Imana nk'umuvandimwe akeneye gufashwa yego ntago nkeneye gufashwa nkeneye gufashwa ndakubajije nsubize mu buryo bwose ndakubajije nsubize mumvanye mu mwuka n'ibyo byiza mu mwuka n'ubyumvuze nyine yego sarungo akimara gushya nimbaraga igize kumanuka subira hasi udufata umushira akomwa ati n'utende gucuranga kizimba cyasubite cyase cyapfungura era bira cyase cyacuranga ngo afansi ni dodo ari na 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 hari yafasha harya no mu mujyana Ese ngo urumwe mera nk'umupfumu eh ni umugabo eh ni umupfumu azakuruga ryo kwera umvuga neza nje umvuga neza kandi wariye niwe Nabonye wariye niwe ah ndabare na wagiye na wariye sinabarenganya nago nago nge nago ngendaje kwa Sarongo ngiyewe iki runigana ijambo urabona Sarongo wanyeganyeje imbaraga se arakwiyama cyangwa se gusaba imbabazi yanyama eha habwa anyunzu yagusabye imbabazi uyu munsi arongeye aje kunyeganyeza izawe urateganya kumukorera iki eh naje ndabaje kumukuraho umwambari kwanza yarafi uwe mwambari kumunsi w'inyuma uhe Claude yari umwambari asarunga amuvuga yamuhaye ni nani arongera gufungisha Claude kwenda kufungisha iki eh dere ngo uraraje banza umuvuye zo bana kuna isayikanga ikanga ufite yanjye nyamara ufite ikintu ufite akantu ufana Claude mu Claude sindi umupagani ariko ndi umupagani ibintu nize mu burara bwanjye tekenike zanjye z'uburara ntarakizwa uri kumva Claude ni ukuri kw'Imana bampaye igipapuro bagafunga ahantu umwemerere umwe katimwe agwe hasi tuzamukubaza uri kumva bakansinyira nasomo tanga iminiti urambwiye ngo ufite sentire ntwari wambwiye wambwiye ngo ufite sentire ntwari None ko uta santire ntwari bakavuga Claude ukikanga. Ntabwo ni kaze mubyeyi. Eh no kurango bagwanira ta 30 bakabitwa puro. Claude ntago tumukubaza ugasinya. Eta ni kumbaza tugaha uburenganzira. Bakagushira mu 30 minutes. Meza meza mu. Naho murambo we urumva? Naho murambo we umuryango. Kamamagare Claude. Reka tumuhamagare aze none. Ndi kuvuga n'umufanje. Uramenye? Eh maga. Ah. Ndi kuvuga n'umushinu. Ah, nariye kumuhamagara. None amafuta yanjye. Tuko wazampuza nabakozi b'Imana kumpuza n'umuntu wavangiye kumugaragaro akabesha igihugu n'abanyarwanda akarahira akajya mu mabuye akajya kuruha abanyarwanda bagenzi be mu mabuye akagaragaza wakorewe kujya kuruha abanyarwanda mu mabuye akanavuga ko ari satani ndamubyibuka sinakwicara nawe ntibiteze aramuteje kwatura gakiza hari ukuntu mubigenza aramuteje se ngo musenge aje kwatura aramuteje ngo musenge niyo mpamvu namuhamagaye ndanamuhamagaza ako yanze kwitaba ugasaro nagiye nambwa ati nayihute muvandimwe akiza ubugingo reka muhamagare rera apana nyine oya nona apana nona abanza si wambwa ati nukwihana pakwicara nanjye ayita mwija bihoje mwije kwa abantu z'abandi barani wa kubwije ukuri umuntu nakwiyongoza hari ibintu biyongoje kuba mwabitane tabarwa nde tabarwa TV ni ukuri kw'Imana abanyarwanda babyumve hano ndi hano biriya mugira ngo nabahuje ngo ushobora kwafata ngo abagodi gadi hano hagu mu bivuze hano ni wafata mu bibaho umva sister ntibibaho numuhamagara ndeta nshimu kiganda oya ntago tumuhamagara ariko ariko bimeze bite noneho umuntu kwatura azaze yateza kuvugana kubera iki wumva udashaka guhura nawe mu kiganda azaze kwatura reka turebe ibintu by'ingenzi ndagira mwihaye buretse ngo ndabahuza namwe reka turebe wumva shaka intambara hano usigije muri iki nge mi gusigije sizi ihanga uzakubita korode cyangwa oya na Sarongo byose nuko ubwo nubwo ngo Sarongo na korode nibishaka Nuko bagiye kwishyira hamwe. Ko ngiye gushaka ukuntu mbahuza muri batatu. Kuduhuza Sarongo, Claude na urabyemera uri tayari. Bari abagabo baranyanduza. Ugeze ukuri bari abagabo urabatinya. Baranyanduza. Ibaze umuntu ufite umwuka w'Imana agatinya amadayimoni. Sarongo akwanduza ku munzaga. Bariye ntabwo muhura mu by'umwuka w'Imana. Claude ararwana. Sarongo ararwana. Usiramuze nabwo nyine. Nu, nu, nu,
Claude rwaye nanje na iziki. Arwara nande arwara na ya Beri. None waduhuza dukora iki? Nimba ari ntambara mu tugo abanyarwanda mugati ejo ari ntambara. Ejo ari ntambara. Claude azaba hano mu kibuga na Jowe. Turebe umuntu zokamwe. Eh no ntamujye musifu. Ubundi tangaje. Aha. Utangaze. Nani arwana? Sanga arwana. Yakushimana abandi hano. Tabarwa TV. Aramukubita hanga. Icyo gihe nari nana hari. Yagira umuntu uzaza vuge ngo ndamusufu nyine. Merci. Uzaza umve ngo waje ngo ntumwe mu kiganiro. Umwe mugira. Uzamuzane ngewe uyu munsi kibazanye. Hari intamba yiwe hano ya Sarongo. Kandi cyo impamvu giye kuba nuko Sarongo yavuze ko akuza igira ko kudatungura umuntu ngo ni pastor ngiyirusha aba dayimo tavanwa mu ninda y'amasengesho bavanwa mu ninkoni isego bya papa bibe hari naba dayimo ni biruka ese abo bikomeye yakoze korosa inde yari musa yesu abo bikomeye bagiye kumwica yari mu rusengero yarasosa afuduka nawe nitatubeshye Yesu yakirukanga kandi yaresha ari cyake cyara mu rwanda ibi biruka ese cyere ufite muri imana aho vangi Yesu yukansa ahunga mu rusengero yatisene uyu mugabo witwe mugabo we nubwo twari twarakubuse wari warirutse Ahunga umuntu udafite senti abakrateka abahame yacu leta yadusobanuye abahame yacu umuntu ubona warangiza uramuhunga kuko bura ko batabukubaza yego hashisha ko zikuye umutwe w'umuntu mu gihugu hano uja kumuha umujye w'abantu ikuye umutwe w'iki abakrateka ya turahunga Sarongo bagusinyira urupapuro bakaguha ati ntacyo tukubaza yemwe amaminota ingahe Sarongo bakagusinyira ati ibyo nize ibyo nakoresha ukamwemerera kuzana ubugahe ibyo umuntu yize ukamwemerera kuzana abarangi ibyo abaki Saro grand frère uraho ngaho uri umunyarwanda mwiza adafasha abantu ariko kumwita grand frère sigera kubwiraga hari makano akantu kari ikintu kinyarazi akantu ka kumvandi niko uri grand frère frère ka grand frère banamwubahura namwemera Sarongo nago yamuvuga nabi nibwire ngo nari mbasaniye message umubwire ati nabi muku umuhanuzi mukuru arabizi igiswahili nabi mukuru mu gihugu cy'u Rwanda hano ku mpera y'isi umuhanuzi uhanuye muri Afrika muri Afrika ngiye sindi umuhanuzi wimirwa ngiye mu Bugande bakwita mubaza barundi ibikwane nkora ibirundi ikinshasa ibikwane bihabera wabyumvishije none rero ntabwo ngiye ntinya Sarongo mwubaha nk'umunyarwanda mugenzi wanyu akabagara frere wawe mu buhe buryo akabagara frere wa Rwanda arakuruta amushimyaka ni gute Sarongo noneho uravuze uti akurusha imyaka nibwo abaye grand frere hanyuma we na grand frere murapfa iki ubwo turi gupfa bakora abantu batandukanye turi gupfa baradikanye rega nabantu babiri bakora nose muradikanye ubishye kiganye usubisha baba we umwe afite ubutaka bumwe gisiba muradikanye uba nyine nani Sarongo kintu dupfa maze imyaka ibiri nta nimero ngira nawe ntagira iyanjye ntazi aho ntuye ntazi ibyo ndya ntabwo tuzanye visa turicara na Sarongo urikumva ariko kuva mu rugo mu Bugesera agashyiramo esansi anzanye mu kanwa imyaka ibiri irashyiza gusenyeye urugo noneho oya adashyize ibintu bya biyashomedi basi bangaruse kugira ngo mbaze mbehereze abantu kuri bariho amavuta nkoresha mbanje kwanza kumukuraho umwambaro umwe inde
umwambari umwe w'umukozo satani mwamubonye wa hano ibinyoma urumva amaze kujya ku ruhande uramugabo n'umukozi w'Imana hari bya hano yango birakunda ntabyo yahanuye hari bya hano yo birakunda ariko wa mubyeyi wanje we ntugahamirize umuntu yambise ubusa niyo mpamvu nyumfata ibyaha ukabigira ufata ibivuta ukabishiga wanyine yivuga ati nibidasohora umukozi wa satani ucyo kumwita w'Imana ibyasohoye rero Nu, abagiye kwibuka amana ngo ndi ingurube yivuru gusa nta mukire wanyemera ngo mwabo nkura umeze nk'ingurube nani ashauti triva ngo umeze nk'iki nk'ingurube ndamuhamagara ndamukunda je we wayikuyeho itawukoreye titire ayikura usa n'ingurube sabara mpamagara ko nabonye kwita ingurube bite ndamubwira ati ntago ndiyo ko ndarampamagara usaba niki imbabazi wabyumvishije urumva bavandimwe banje sister wanje rero si ibintu bya hafi nashaka kugira ngo Imana nkorera yaranyanduje none nyuma yaho Imana nkorera iravata ibyo ejo yakoze nibyo umwuka wanje wogiye gukora ibya satani wowe njye nakoze iby'umwuka w'Imana sare ngatangira gucuranga kandi ugabura abakene muri kubibona hano mbere ntabyakoraga kandi akemera n'Imana kuri y'uruhema ya byose mbere yari yakaraga mbere none ndati byagiye kugenda biri gukora ibyanjye none ngo rero Claude nawe abonye ko amaye ati uramusatsura musi muri ingurube we ngiye kugira iki ngiye kugira icibwa mu buhanuzi bwawe agira byikoreye nawe byari bwe nikoreraga we noneho we noneho ashyiramo n'ubugome ajya kuruha abantu mu maso Fanny nani Gabi nani umva kuri amazina Eliani Serene Simati Garu yamufuze nawe yamufuze niyo kuvuga ngo yaga bifuze mbafashe nuko nta ubasha afite abarundaho ibidaga ababeshera ibintu byose aranduza hanyuma nta mutima w'ukundo wari urimo hanyuma Imana yaravuga ati no sengira isengesho rero Mana! Mapolici! Arafunguwe nuko ni kw'Imana arafunguwe. Ashakora hiti sitabaho. Avuze yago. Avuze bande bose. Ah, niwe muntu wa mbere wavangiwe. Ava ko mutese azagira mu gaba kangahe? Bagata. Niwe muntu bihanuye hano. Muri kimana ya mutumye. None Imana yiho rihindagurika ahubwo none. Mutese azagira mu gaba kangahe? Wagatatu wabise cyere abihanuye none nyuma avangirwa azavanga habyabayo none ageze ahantu yavangiwe kera avangirirwaho ashaka kuntondagira namubereye ingaso ariko ariye abantu bara ufite abantu Joweli musaba imbabazi njye sinzicara n'umwijima ndashaka kubaza ikibazo nebwe abakristo banjye bose uyu mugabo ari kuvuga ubushize ari mu gihugu cyo hanze yifotoje ifoto arakohereza ngo muri shehiti yarayiriye icyo gihe uyimurisha byari uyimurisha kuki wayimurishije none uyu munsi ya none ya hiti ukaba kuba turi amuntu n'umuvanye nuko yabikoze kumugaragara oya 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 none se ufite gihamya neza ko kwa ibyo eh niba yavangiye koko ashobora kuba ariko nuko iko Imana Imana ngurira nasabye ibimenyetso birenga kimwe ndavanga igihe azaba ari guhanura hano ngiye mpagaritse ubuhanuzi igihe Mana uzamugaragaza nzaza mpanurira abanyarwanda kuko kode yarampimukiye murakoze ndashaka kukubaza yego ndashaka kukubaza rero papa bitangaza biramutse bibayeho ko Claude bira bintu yavuze bisohora kuko iby'Imana buriya bitinda gusohora ntabwo Imana ihekereza oya ntabwo Imana ifondoza bure banze ntega amatwi ntugafondoze nawe banze ntega amatwi ariko nsoze kukubaza ndi mukunda ari cyo bitwaye
Nese kwegi ushaka kubyegereza umutima. Buretse ndashaka kukubaza. Biramutse bigaragaye ko ubu buhanuzi bwa Claude busohora mu gihe runaka kuko Imana ntago ubundi bibaho ushobora kubivuga nibite biba ariko bikaba mu gihe runaka. Imyaka n'ubundi bamukatiye ningane nubundi niyo bagize gute ugasanga Imana ifite ko nibyenge wahanuriye Miss East bamugize umusazi bikarangira twaye Miss East Africa ehe hanyuma bigasohora mu gihe runaka buretse gato ibyo yavuze Claude ibyo yavuze hanyuma buretse gato bikaba bibayeho kuko bisohora uzamukizwa n'Imana bizagenda gute namufite ikibazo n'amazi mabakozi b'Imana hano harimo agacyayi ntugire ikibazo nambajije Claude cyane kandi kwasimbutse mu rwego rwiwe yamaze kujya ku ruhande kwamushyize ku ruhande narwaye n'ubuzima narwaye ku ruhande noneho agiye gupfa niko bw'abahanuzi ari ku ruhande uravuze ngo agiye gupfa oya asarame ahahira abantu ariko mu buryo bw'ubuhanuzi ari hehe ari ku ruhande barakaye kumwe hanyuma hari ukwezi gushize kuri cyane kwemera ikiganiro uzwa ncecekesheje nararangiza kuvuga ikiganiro kumubaza ikibazo hari ukwezi gushize nge nawe dukoye ikiganiro ntabwo gushize nza n'umugore wanjye nkava mu modoka tukava mu modoka twaturebaga n'amaso narabarebaga hamwe bavuze ngo narayiriye ngo nararangiye hari n'ababivuze ngo narazimye ngo narayiriye uko babifuza abenadamu urukumva abenadamu ushaka kurangiza umuntu hari ukwezi gushize ntabwo kurashira none kuki wemeye ko ibyo usanga kubwiye ari byo ngo narabunze ntumugwe ngo ntambwe fite nuko mu kiganiro twabikomojeho n'abadamu bawe nahise mbihuza turi kuvuga kuntu wagiye mu kigare kibi kikagushuka ndavuga ni sawa ngo wakoresha imyuka yo kujya mu busambanyi no mu nzoga ariko ubusambanyi nge aho hantu kufumuza yego hari ubusambanyi navuze kihari iwawe ushyira muri ribu wavuze yuko wagiraga umugore nabi ndareka mbikosore ni saro ngo wavuze mu busambanyi saro ngo wase kunyando saro nagiye mu busambanyi no mu nzoga uti umugore ujya muri Uganda murahunga saro ngo mwene data wakijijwe Saro ngo wakijijwe ukava mu byo urimo izi buraka zawe ko zishaje warekiye aho Saro ry'amafaranga ufite arahagije urumva warafatishije Saro ngo mbaba kongera kwishyira mu kwa Saro ngo mbaba arira Mani ufite imba nda Saro ngo mumbungure nawe bizangwaho n'umugabo nimba uyu munsi yaronse umwaka amwemera urukumva agaha neza umwaka amubara ibyaha yakoze imyaka 20 atari guhaha umwaka abyerekana umugore ariko nta mugore wanjye wigeze anyanga wakagwa umugabo nkanjye umuhanuzi umunyamavuta umukozi w'Imana umugabo uca bugufi usaba imbabazi abanyarwanda yakoze ikosa umugabo wiyunga n'abana b'Imana umugabo uzi gutesha umugore I love you Shari Kirezi ndagukunda sinzakureka Saro ngo Imana ikubabare kuza kumpara bika Saro ngo niko yavuze kumbe nagiye mu busambanyi yagereje umwuka yagiye mu busambanyi uti umugore urangiye muhungana muri Uganda ko yamwamuvuze gusa nabi kandi uko muvuga nabi niko yagenda atera imbere kandi mwebwe mugasubira hasi urusaba ubundi hasi ubundi hasi yamugabuza Saro ngo umubwire ngo hitariye yo kumuvuga mu kwa kanya ndamubabariye naguma nizo narya amafaranga afite imodoka nose utubwije ukuri tubwize ukuri ntuce ku ruhande Claude ko yashatse kugufungisha mwari mwapfuye iki tubwize ukuri kandi njye mfite n'amakuru ko ufite confiscation zirenga eshatu zikurega kuri Claude ariko utitabye Claude ashaka kugufungisha mwari mwapfuye abanze nkumvishe kandi mfite hano telefone
aya amafaranga umugabo afite sahihana muri mwese turenga hano ngendana ku mufuko yange de poche kugira ngo ninge ngeze mu nzira wa mwana we nakira umukozi w'Imana petit frère ntabwo none nari abiteka ko muvaze ibi bigambo umugabo afite muri iki gihugu urukundo fanta y'ikisu maye gihombe itonde petit yango maye gihombe madame nta mu gusta amafaranga mutwara ku telefone twereza amafaranga I'm going to go to the phone. I'm going to go to the house. Bizabiremwe none dufite amakuru yuko Claude nawe ashobora kuba
imvura yakunyagiye nawe iri kumunyagira nicyo uteganya gukora Claude kugira ngo iyi mvura y'amahindu tazamuhitana mbo Claude urabona afite umugore naba eh oya namuragira nabana be ntibabanaga mushize baj nari mfite gahinda nasinze n'imabwa ngo Imana imuze nabana be imirire yari danje urukumva imirire kwa Claude yari danje nibiturire urumva ariko umunsi ndasenga Imana wote duhane akanimero ke bagufashe akanimero kandi tanga nimero ya Claude none ifite ntago nyigira ngiye ngo ifite mu itanga urumva yera ifite cyangwa muri telefone yawe ngiyewe Yendo umuntu wakuzamukiye ho wazamuye nta nimero yifite yendo umugabo gute umuntu wazamuye gute umuntu wazamuye ngiye mvunwa n'iraso yaba umuntu wazamuye ngiye mvunwa n'ibirayo byaba oya oya ngiye mvunwa n'imyenda y'umugore Claude ni umusirateri wo kaba ndu umugabo n'ero kugira ngo n'ese murabyara kiri umusirateri ariko ko bibara abana yaba ku yese nawe yakodesheje nta kodesha sinzi nimba arigira ashaka ayashaka ariko se kiti yanjye ndashaka kukubaza ni gute uzamura umuntu akakuzamukiraho hanyuma uyu munsi ukaburi reka mba ukuri ku kibazo cya Claude na papa bitangaza ni ukuvuga ngo papa bitangaza yaguriye Rikeri Claude yego bamaze harumve tubwire yego nabaza kumugurira Rikeri Claude abayanga Claude afata ingendo umukozi w'Imana nzapfa ntanywa inzoga none uyu nguyu kubera ko yari mu icyo gihe niba se ngo yari yamuhesha imyuka mibi simbizi noneho Claude yanze Rikeri agenda avuga uyu nguyu ko mugiye kuyacuruza yose urikumva anywa inzoga noneho uyu nguyu nawe atega Claude umugore urikumva noneho mugiye kuvuga ngo uyu ni umusinzi undi ni indaya oya uyu nguyu ateze Claude umugore mugiye biri kuri finali igeze kuri gahunda Claude azakumenya ko ari umutego w'uyu ubwo urwango ruboneka gutyo ariko Claude yari yagezeyo oya byari bitaragerayo neza ariko byari biri aho hafi ngo mabwire yego ntabwo nakunze kwinjira mu buzima cyane bw'abantu yego kuba kwatanywa inzoga Imana imuhizagire yego ariko nawe ivuyeho nifite amakuru ko wihannye burundu akuwo munsi yarakomeye kuba yivuye ba mezomere bihanaguye hica abamezomere nivuga ngo radiyo y'u Rwanda niyo nkuru muri radiyo yose abamezomere rero nibo usanga mukore yamuvugira arapfira kahubwo komeza umuvugire hano mu kiganda aciye ntuze gutera komeza umuvugire mezomere abari keri hajya ari kuri keri ayinguriye nyiguriye wayiguriye warayiguze ushaka kwibaga kwisha hano se cyatu turugaragara ahantu mwajyaga muri ba muduheje ni nawe urahazi mwa bishimwe rero eh ako soko yari yahageze nge Claude ndashimira Imana ko amashusho nyakoze umuti asigaye nuko sarongo we sibi musenge sarongo we no kugira ngo atangire akora Imana ikindi sindasoza nzabereka odiyo kwaita odi ko dambwira ngo mbabarira muvandimwe mbabarira muvandimwe mbifite muha eh ariko gusaba imbabazi yaje no kumutwereka azategura umunsi mbishire hano wumva se biki nimero zo urazifite none oya ayiweze zimwe rero ntakoze wa wa bivuze neza ko nimero zifite bigutwaye iki nimero zibo rero oya byemere urazifite kodi ibyo iri kuri nimero yayo warazise no mbaye nyije kuri madamu ngo ntacyo madamu warayifite ntacyo sawa kode nifuza ko yagira amafaranga agahinduka nifuza ko yatangira kugira ngo afite umuhamagaro mwiza kuba yaba umuhanuzi atwegerera abahanuzi tumufashe murere mu mwuka mu tumufashe tumwigishe ukuntu umuntu ahanura ukuntu umuntu atavangirwa ukuntu umuntu yunga n'Imana ukuntu umuntu yihana ku matete Imana aho rero kuba dufuzaho twisaba okay murakoze Imana yaho umugisha nawe turi kugana ku musozo eh kuze kiye sibyo bara reka nsengere abakozi b'Imana witeka mu izina rya Yesu ntundiye gusinga banza kwanza ufukame hano kujya kwa Sarongo na nimpa bambajije ibintu bisa nkaho byo kumvangavangira Sarongo ibyo mwagiye murya
nabonye ava mu modoka kaje gufasha werekana imodoka ngo yadanje kwirukana wacacanye urukumva yambaye amabubu ndizira kuko utakacyo wafanyeyo ko niyo musu ugiye kuzukora ishikiganiro nabanje kuvuga ati agusiga kantu kugira ngo uvangire mu mutwe abantu bumva akantu ka avance ako ndo muhanga afite amavuta nivangwe mu izina rya Yesu amen e power power uyu numu makuru wona wa sarungu Nu, nukuri kwimana mpagaze kumagura be duho buhamya bose buretse mpagaze kumagura wese warongowe n'isengesho cyarongo buretse I'm sorry yego nkuzonje kuvuga yongwe nabe yego ikigano bise nabisirisha mwese I digiri mini digiri cyangwa nuko YouTube ira hanga oya ntabwo ntabwo bivuge nabyo nibihari agaruki ari nge mpahira abana navunitse wangu ntabwo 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 byumpahaje Ato afata umugabo utuza kaguye ati peti azumve nyine. Kongera. Peti ni wowe nyine usenge ko ufite abana byo kunywa bangana nabe. Yabakumuhima mba kumuhima. Tuturanye hariye wundi murabizi ngiye. Uri kumva? Usenge wawe nyamirambo. Hari nyamirambo ndi haruguruye bari munsi yanye. Umuntu muziranye mukuri gutumirana. Waje ti Claude, waje yungu. Claude ni pasteur wa. Yo, si habye mis. Yo, wazabizi. Urukumva. Akumashye ngo jowe. Yavuga ati imbaga z'Imana sowari. Natavuga nani Horeb Church. Urukumva? Abona abantu kwabanye hamwe muri forum. Hari yanani ya ntuze yanani ya rugenge. Abona abantu kuba. Urukumva? Yongwe akanye numukozi w'iki? W'Imana. Tangaje hano. Ari Kwanza kwerekeza nicyo cyo ari mpuka amatwi simbyumve byo ngibyo agomba kuzahita uru inde ngahesha umuje TV niwe inde inde ni umuhanu zari zangwe kwanza umva nyina zo bahanga yego abantu zo yego ikabona abafana ikinjiza agahemba neza bakoze akamba ituro usubiye kugira abantu natabikora nabivuze hano Nzaza mwese nzamutuka kamera hari ubone ni sare ni vide. Zame na makuya batahembwe mbazana. Ariko nambituru. Birabintu birakomeye kumuhanuzi w'Imana. Profete nabi mukuru, umuhanuzi mukuru muri iki gihugu. Ndabuhanuye ariko ntabwo kintunguye. Ngo arizane nawe aryakabanje. Ambituro ari guhe. No no reka ngo bakire. Ayidigiri mini digiri. Nimeye mera bahanuzi nkwawe nakora hi ituro rya televiziyo ye ayidigiri mini digiri ukwinwa ni none aha wabyumvishije ayidigiri mini digiri horebe kubona abantu haruguru ni none aha nambituro ubu n'ubuhanuzi muhaye nk'intumwa y'iki y'Imana natari guha abantu be nibaza abantu be nibaza iryo turo atarari guha umva ayidigiri mini digiri ukumva Wasufa nyine. Yego. Nari mukuru, umuhanuzi mukuru. Abisubira byo umuhanuzi mukuru bivuze hano. Yego. Mwemera nk'umukozi w'iki w'ima. Ariko nakeneye kubaza. Ubu yabajije. Kamubwire rero nawe. Akeneye na. Ariko se pas. Kamubwire kamaze umubwire. Ese maze kubwira. Kamurebere, kamurebere. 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 Nari ngiye kuvuga ngo abakristo biwe hagize umuntu mu bakristo. Umuca muri hubiye akaguha iryo turo mu izina ryawe. Ni yongwa kuri mpa yongwa. Urikumva? Turashize. Kandi nzaba ko yari impaye televiziyo ye ndi kumurebera nanjye zumba ndi kumujimera azahemba neza izakunga muri iki gihugu nambi turu natarimba niyo muzamenya ko muri Israheli tabimo umuhanuzi nabimu urukumva nabimu ku urukumva abakozi bazamaraho iminsi ameza ntayo be baragiye Abamamaza. Abamwega ko yabambuye babe benshi. Natarimba. Yego. Uravuze ngo azaba nka Royal TV. Baza nkumva. Ikindi hari kuri Horeb. Mwese mu byandikiye hano. Natamituro yongwe. Bi apotre.
mutumishi ntuzavuga imana yagutumye yanyituma munyenzara nabari saba n'umunyenzara uko mbikara ndabikarabye umva nyine yego ni munyenzara nimba yaba n'umunyenzara nawe ni munyenzara asaba ituro aryemera kubi ngewe ahangaha zuzura mu mezi ane atarakora amavuta nkaye mbe kujya bizabyateye imbere no menshi cyane menshi atarabikora ayidigira imini digi ako se nakubaza kabaza ko amatsiko abantu bajye bavuga ko ukoresheje ibiciro wowe ituro ni cyo giciro wa muca ntugasubiye ngo ya mwana ukamenyereye yo ntukamenyereye yo utabyumva gutyo hage siko mbivuze ngo ngiye nagira ngo twakere ngo numuntu igiciro kujya guhagira yo ngafite abana bakuru bageze hariye abana turi bose ngo vuge umuca muri humye ngire byo cyangwa umva umva kuko genda bona kuri tanga yo ngwe baza wumve tonde Yongwe ahembuye imitima myinshi. Yongwe yubatse abanyarwanda benshi. Yongwe agaburiye abantu benshi. Urumva? Yongwe ngiye muzi guhera bibiri. Oya. Banza wumve. Muri za mirongo. Cyari cyenda. Profete Nabi. Ikina ni iki? Cyenda ni cyenda. Kuri muri uyu muji uri kumva yongwe akoze ibintu binini ariko kimwe cyo bikuba ngasaba amaturo n'undi adazasaba n'undi nawe urarisabye na gatwika yasaba uri kumva n'abayisilamu yasaba bafite ukuntu bayasaba mu byiciro akamaturo barayasaba akajyanye n'amaturo reka ngiye kimwe kode kode naza katwegera abantu bakuru nabimuku nkamuvura Yaravumwe azungira akiri turo aririje neza Yaravumwe aha ndashaka kukubaza ikibazo ku kijyanye n'amaturo ko bavuga yuko uyu muntu musengeye ibintu bye bigacamo cyangwa se ukamuhanurira bigakunda aribwo itura ashobora kurivana mu mutima uko umutima we akarigo kubera kimwe bwa muri saba ntabwo imana isabye mbere ntabwo imana icuruza kimwe bwa muri saba mbere bitego ngo nibaza kuba gutya ntabwo imana uruko ntabwo imana ivuge niho dukorera ujye mu rusengero navuga ngo bivuga ngo imana ivuganye nawe ko yongwe natari guka ntago yongwe izakundwa kandi kintu n'itorero rye rizazamo abantu saba urakoze okay pasa wakoze cyane imana iguhe umugisha niyo nimero ya telefone saba ugira ibihe byiza uru ni umuntu w'imana njyewe impamvu ndabizi neza ko hari umukirisitu wa yongwe ushobora telefone yanjye wabonye ko yagiye ute akayaguha telefone yanjye telefone yanjye ikibazo nanze kuyikura mu mufuka yego zeru karindwi umunani zeru karindwi umunani itatu n'icyenda mirongo itatu mirongo inani na kabiri zeru karindwi umunani wa mungani nanjye reka nyifate nta wamenye nshaka kuzafasha yongwe saburage pasiteri wabibonye telefone njye ndifuza yongwe nubwo yaba umuntu ubonye ibintu bakoze bankore azi ibintu bamukoze nagira ga telefone y'ibihumbi magana atandatu badafite telefone y'ibihumbi magana ane kode nayiriye kubera ko nabuze inani zeru karindwi umunani abantu bakurikiye zeru karindwi imyanya ibiri itatu n'icyenda mirongo itatu mirongo inani na kabiri warakoze ngeze umwanya munini itatu n'icyenda mirongo itatu inani kabiri porovete nabimuka zamurakoze